ya uyu numuyobozi w'umutwe wa nyasura yumbiye muri Wazarendo no mu mujyi mu gitondo abere begereye hari kuri petite ndetse no kuri garande baje kumva ubusaku bw'amasasu amanje drone saa yine imirwano mubi yatakomeje izimbunda nini ziri mu kuruhande rwa M23 nyine iri kurasa kuri Wazarendo na M23 na Fardc nanubu tuvugana urugamba ruracyakomeje icyo nshaka kumenya ni nde watatse ukorera ahantu uba wifuza ko umutekano wawe uguma mu ntoki zawe ese bigeze baguhangika bakaguha inote za pirate ujya wifuza kumenya ibibera iwawe no mu gihe udahari wigeze utegura ibirori uburasolarization nziza itanga umuziki utaryana mu matwi muri business yawe abakozi batinda kugera ku kazi umusaruro ukabura igisubizo ni Kigali Smart Solutions tugufitiye imashini zitwa X-ray baggage scanner z'ubwoko butandukanye bukoreshwa mu gusaka ibikapu kugira ngo barebe ko nta winjanye ikitemewe mu nyubako dufite imashini za walk through metal detectors z'ubwoko butandukanye zikoreshwa mu gusaka abantu bazinyuramo kugira ngo harebwe ko nta byuma bitemewe umuntu agiye kwinjana mu nyubako hari kandi na zindi zo muntu ki zizwi nka handheld metal detector wakoresha mu gusaka umuntu tugufitiye imashini zizwi nka money counter machine izi mashini zigufasha kubara amafaranga mu buryo bwihuse gufite amakamera y'ubwoko burenga ijana zifashishwa mu gucunga umutekano w'ibintu ndetse n'abantu izikora ku bipangu video door phone iz'abana bato izihishe hidden camera ndetse na accessories zazo harimo hard disk screen ndetse n'ibindi tugufite ibikoresho bitandukanye by'ikoranabuhanga ICT harimo ama routers D-Link, TP-Link ndetse na telefone n'imigozi ya internet dufite imashini zifashishwa muri IBM zitwa POS machines z'ubwoko butandukanye printer n'impapuro zazo tugufitiye projector z'ubwoko butandukanye zifashishwa mu nama n'intu yazikoreshwa mu rugo ibikoresho byo muri hasto habifasha mu guhamagara aba server bwo no kuvuga wireless calling system n'ibikoreshwa mu mabanki mu kwakira abakiriya aho umukiriya afata nimero atarinze atonda umurongo tugufitiye printers z'ubwoko butandukanye zikora amakarita izandika ku bikoresho bitandukanye nko gushyiraho amatariki ku bikoresho n'ibindi dukorera mu mujyi neza neza iruhande rwa Gloria Hotel ku muhanda KN 59 hamagara 0793390001 cyangwa se dusure kuri www.kigalismartsolutions.com Eka tubaye ikaze mfite bakunze ibiganiro byacu bitandukanye muri iri joro hari indi nkuru ije dufite mugenzi wacu nk'uko tumaze iminsi tubibabwira ukorera mu ntara y'uburengerazuba mu karere ka Rubavu turi kumwe nawe ku murongo wa telefoni kubera ko imirwanire isa nkaho yongeye kubura wiriwe neza mwiriwe neza Scovia yego turagira ngo wenda utubwire uyu hari amakuru ameze ate iyi mirwano imeze ite yewe ndimo ndakira amakuru y'abaturage bambwira ko imirwano yongeye nawe uri murerekerayo cyangwa wagezeyo nibyo ndimo nderekerayo ni naho ndi hafi anga mu mirenge ya Bugeshi ndetse na Mutasamana hafi ya Kabuhanga ngirango bazi neza Kabuhanga ni hegere neza cyane n'igihugu cya Repubulika iharanira demokarasi ya Congo nibyo rero nanjye nakomeje kugenda nakira amakuru kandi nanjye nkanabyiyumvira ko hakurya muri Repubulika iharanira demokarasi ya Congo uyu munsi hakomeje kugenda humvikana imirwano ndetse urusaku rw'imbunda rukagira ahangaha mu karere ka Rubavu cyane cyane ahazabugeshi na Busasamana sirituanga za Kabuhanga nubwo hari n'amakuru twamaze kuba twumva se twawe n'abaturage ko no mu mujyi mu gitondo abere begereye hari kuri petite ndetse no kuri garande baje kumva ubusaku bw'amasasu ariko noneho by'umwihariko cyane muri imirenge kuri iki gicamunsi niho twongeye kumva ko imirwano yubuye muri Repubulika iharanira demokarasi ya Congo hanyuma tukumva n'ubusaku rw'imbunda iz'intoya ndetse n'iziremereye muri ibi bice byegeye cyane cyane imirenge ya Bugeshi ndetse na Busasamana hari amakuru abaturage bampaye niba nawe ariyo wabonye baravuga ko bisa nkaho imirwano yubuye hagati ya M23 na leta ariko cyane cyane bavuga ko hashobora no kuba ari Sadc yatatse M23 muri iyi misozi ya Kibumba sinzi niba aya makuru wayumvise nibyo ko natwe twakomeza kugenda twumva nkuko nari mvuze turi hafi y'umupaka twakomeza kugenda dukurikirana amakuru twumva n'urusaku rw'imbunda nakomeje kugenda mbivuga nibyo koko
ahitwa ngo ku mbogo na ni muri Congo ndetse na Kiumba nkuko warivuze ahongaho hagati harimo zone ngo barwanye bikomeye cyane harabatubwiraga bari mu hari yatubwira yuko ariho mwiyo zone hagati ya ku mbogo ndetse na Kibumba ariho imirwano ikomeye yongeye kuba yuburira kuri iki gicamunsi ariko noneho saha gusa kuko no kudusoze twa Kanyamahoro imirwano yongeye kuba yubura hanyuma sikovira amakuru twamenye twagize amatsiko yo kumenya ese ninde waje kuba yubura imirwano ninde wateye amakuru dufite nuko abo kuri koalisiyo ya Fardc ubwo hiyongeyeho na Sadc nkuko babikomojeho Wazarendo, FDR, Mai Mai abo ngabo ngo nibo baje kuba bataka igice cyo ku ruhande rwa M23 hanyuma kuri utu dusozi twa Kamahoro hanyuma noneho Kanyamahoro M23 yo isa nkaho yo kipa cyane abazi utu dusozi igice cyo hepfo hanyuma iyo koalisiyo irimo Fardc ndetse nabo ngabo bayifatikanyije harimo n'izo ngabo z'u Burundi bo bakaba bari mu gice cya ruguru ubwo rero basa nkaho bayatatu baturutse mu gice twa Kanyamahoro mu gice cya ruguru bataka M23 bari bayatakayo muri feed y'utu dusozi twa Kanyamahoro ubwo rero nawe yahise yirwanaho nk'uko bisanzwe ikomeza kugenda ibakurikirana ndetse n'urusaku rw'izo mbunda ziremereye ndetse n'intoya ahanini ngo rwaturutse ku iyo mirwano yubuye na n'ubu ngubu tuvuga n'igikomeje yego hari imirwano mubi yatakomeje ngira ngo ku makuru numvise reka wenda badukurikiye tubafashe kumva aba baturage ni abaturage batuye mu bibaya inshuro nyinshi biberamo iyi mirwano tugerageza guhindura amajwi yabo mu rwego rw'umutekano kuko baba bavuga ko baramutse bamenye ko aribo cyaba ikibazo ariko reka twongere duhishusha abantu abibuka ibiganiro byacu bitandukanye twakoze muri ibi bice imirwano iri muri aka gasozi ka Kanyamahoro ahazwi nko ku mboga ndetse no mu gasozi abantu bakunze kwita ngo ni ku mabere y'inkumi aho ni munsi ya Tours and Tens za zindi zari zikanditseho ingabo za East Africa Region Force ndetse zigiye zisa nkaho bazisize inyuma ariko habaga hateretse mu mirwano iheruka ubwo East Africa yaraswagaho igasa n'ihunga isubira inyuma isatira goma igata Tours and Tens niho hasaga nkaho inyuma y'izo anteni haturukaga imbunda nini abantu bumvise yarasaga ntashobora kumenya izina ryayo ariko bavuga ko ari inyeshyamba ifite urusaku ruteye ubwoba wumvise gire ikubita bimaze kugwa wabyumvise noneho kanze wumve bura byaguye kanze wumve niho byaturika ni imirwano iri hano reka wenda twumve abaturage hanyuma tugaruke twibaza niba M23 iri bukomeze guhagarara ikaraswaho igakora kwirwanaho niba ishobora kwirwanaho kuri izi ngabo navuga ngo zabonye imbaraga kwavuga ngo Sadc yaje kurwana kuko bari bahari bo ngira ngo kurwana kwabo kwari kugera ariko ubwo babonye Sadc bashobora kuba babonye imbaraga katubane twumva abaturage bose bari mu bice bitandukanye baba baguhaye amakuru cyangwa bayampaye tugaruke mu kanya amasasu ari kuvuga yatangiye kuvuga sangara nyine ari kuvuga abantu hafi na Kanyamahoro niyo twari umvira nanuse ubu yatuje hanyuma se ata ubu yatuje singa n'utahagaze ngo ntabwo umuntu yamenya mbakuru ubwo twe twumvise avuga mu mwanya twa tujya kureba mace ubwo atangiye nka saa kumi n'igice hanyuma saa kumi n'imwe n'ikintu twa dukeye barasoje habaga indwara ziremereye amasasu mato byose byamyumvikanaga urumupasi wasimeze utanga ukabuhanga abantu baratekanye bisanzwe nta kibazo cyo kurira rene abantu bari gutembera bisanzwe abandi bari mu kabari rero ukurikirana amakuru wowe ujye utumbwira kabisa ubu ngubu tuvugana ntabwo akiri kongera kuvuga
Buturi kuvugana ya yaba ashenye zinganuta tujije. Ibi mutambira ngo 15. Ubugana bari kugwanira hagana he? Mbo hagati y'ikibumba no kumboga. No kumboga. Eh nanu ita kumboga uba wegera zanu za. Uba wegera zino shamba zanu. Hano muri zone ya kibumba. Ni imbere ya kanyamahura gato oya. Kanyamahura nawe ari kwaje. Oya kanyamahura nago iri yagira ariko kanyamahura ari cyangwa member ya Fardc. Kanyamahura cyangwa Fardc. Bantu mwese mwifuza kugura ibintu byiza byizewe kandi by'umwimerere bivuye mu bihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubuyapani, Ubushinwa, Turukiya, Ubuhinde ndetse na Dubai. Kuri ubu biroroshye cyane, gana Global Shippers Rwanda ikugezeho icyo wakenera cyose, yaba kuri Amazon, eBay, Alibaba ndetse n'andi masoko mpuzamahanga yose. Umwihariko wacu nuko wishyura 50% nk'avance, andi 50% sigaye ukazayishyura icyo watumije kikugezeho. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri izo telefone. Ari bo kibumba hari M23 kimara kubetwa ariko nawo mu gitondo ari kuvuga ko bavuye navuganaga n'abantu baba ari kumwe ko ndabahari sinzano bimuri ibirindiro akagombye tase nawe nabari ikibumba ari kwigira ko navuganaga n'umuntu hari no muntu waturiye yambira ati rwose na afrika yawo na rota zawa ibona n'imbuzi twana twa ibona abiriye wa nta numwe hari tawe nari kubikana amasasu muracyayumva. Yego amasasa ari kuvuga ariko na mato yari kumvikana no kanya nka tata n'urwacakiranye turayumva. Ariko ngo nawe nka kanya mahoro naho ngo amasasa ari kwagera arakubeshye kanya mahura ibuka kanya mahura na gasozi kanya mahura ee kanya mahura na gasozi na kantu k'agasozi k'akazone gutya ubwo rero nta muntu hari ariko ndetse ndi hari ariko ntabyihari nakora nawe mu fitura na gihari. Wari kuyumvira aho ari kibumba no ku ajya ngo ni kumboga hagati ya kumboga ni kibumba na akazone karimo kaga karikiri ko amasasa abwiyemo cyane. Ati hari umuntu wagira w'umunyarwanda ku buryo umuntu yamuvugisha sanawe na umuntu twari tumwe tuvugana kubona rezo ni ikibazo nibura akomeza gushakisha imbere ngo nimero ye wumve uwo ari kumugisha gute nyine turavuga ni igice kimwe ikindi bikanga arahandu bita gukabuka. Yego ubwo ngaho niho bari kugwanira kongera gasubiza muri ruhunda montani yo hirya muri nyundo. Yego aho ngaho niho bari batangiye kugwana sanga batangiye kugwana sa cenda n'igice za manywa. We none uri kubyumva niwa uhegereye urukumva bari kurwana bifite uburemere bungana iki? Ukuntu bifite uburemere urumva indwaro musada nyine z'imbunda nini ziri mu Rwanda rwa M23 yego ubwo ziri gusheringa kuko kanyamahura ari leta yari irimo nabo wazerendo bari kurasa nyine iri kurasa kuri wazerendo na nanduzi na Fardc ubwo kanyamahura kugira ngo byumvikane neza yari ifitwe na wazerendo. Na wazerendo kuko umuhanda ubundi ruguru y'umuhanda hari leta na wazerendo na zino mitwe zindi zitwaje ntwaro. Yego ubwo munsi y'umuhanda mu kibaya hepfo hari M23. Yego ubwo rero bari gusheringa bari kongera kuzamuka mu musozi M23 gushaka kwavansa ifata no haraguru. Wamenya abatase ari bande? Abatase ni kuruhande rwa Fardc nibo batatse M23. Waruvuze ngo intwaro bari gukoresha intwaro zimeze ute? Intwaro ni imbunda tuti za drone ntabwo zaba zirimo se? Ya drone ntabwo zari zatangira kuza bitewe nuko drone hamanje drone saa yine ubwo drone ntiyarasa ubwo irongera irafotora iragenda yahageje saa yine irafotora irongera iragenda yego ubwo ubu nk'ubu niho urugamba rutangiye yari amasaha amubwiye niho urugamba rutangiye.
Na nubu tuvugana baracyari ku Rwanda rero. Na nubu tuvugana urugamba ruracyakomeje. Hanyuma uweho akomeje kubikurikirana ukurikije ku ntango bagiye basanzwe bashyamirana. Urabona bari buze nk'uko bashobora no kuza gukomeza kurara barwana rero niba ukurikije uburyo n'ubukana uri kumva bifite. Ngurikije uburyo nuko ndi kubyumva bashobora kugeza nko mu masandiri za nijoro ubwo bishoboka kuba bageze nka sandiri bitewe n'impamvu kuko bitangira amasaha bashobora kugeza nko mu masandiri. None uhari wari wamenye amakuru uvuga ati hari ababa bapfuye ku ruhande urunuru ubu ngubu hari ubyara wapfa kumenya uvuga ati hari abapfuye haba ku basirikari ba leta cyangwa se no ku ruhande rwa M23. Ntabwo umuntu yari yamenye amakuru kuko twebwe turi mu giturage. Hajya uherereye he neza ni bugeshi tu byahagaze se cyangwa nubu baracyarwana ndi kuvumva no kuri telefone ntabwo mbyumva neza ngira ngo ni telefone yanjye idafite amajwi azamutse ndabona guhondana aho ndareba ku munsi ku yandi aho nari mbyumvishe aho birumvikana none barwanye bahera he ahantu nakubwiye mu mabere y'umumi kuganyamahura cyo nubare berekera rwema icyo ubu ndayumva icyo nshaka kumenya ni nde watatse uze mu gitondo cyangwa nabona usimbuka barakoresha baravugisha bya bibunda binini bya bindi bijya bisakuza nkananirwa guhagarara ntabwo biravuga ndavuze isakuza ego ndayumva noneho sahura koze mwa sawa murakoze cyane rero ngira ngo mwumvise uko abaturage bavuga baratanga amakuru hari n'abampamagara ngo nihute ngereyo kugira ngo nkurikirane ngira ngo gutangiye no kwira amasasu abantu batangiye kuyabona kuko yari nijoro haba isasu iyo rigendwa ribona nyine ubona urumuri cyangwa igisasu ubwo ngira ngo ndizera ko uri mu nzira uganayo ariko kugira ngo uze kudufasha no mu gitondo abadukurikiye turabararikira kuza kumenya amakuru nuko imirwano yubuye hano iyi mirwano twibutsa abantu ko yubuye nyuma yaho amakuru yabara yatangajwe na leta ya Kinshasa yaba yatangajwe n'inyeshyamba M23 nyuma yaho bavuze ko batakaje abasirikare babo cyangwa umusirikare wabo mukuru byavugwaga ko ari babiri ari koloneli Castro wari ushinzwe iperereza muri uyu mutwe uyoboye iperereza cyangwa se abo twebwe dukoresha terime yacu yoroheje mu mimaneko hanyuma akagira n'uwitwaga Bahati abantu bamubonye kenshi mu biganiro bitandukanye mu baturage avuga ko ari somandike wa generali Makenga nayo bivuga ko yari yapfuye ariko nyuma amakuru akavuga ko yakomeretse ariko we akiriho kandi bavuga ko ashobora gukira vuba rero hasohotse itangazo ryasinyweho n'umuvugizi w'izi nyeshyamba bwana Lawrence Kanyuka mu bya politiki avuga ko bakiriye ubutumwa itangazo niko ryavugaga bakiriye ubutumwa bwa Kinshasa kandi babwumvise neza bisa nkaho bavugaga ko basa nkaho bashobora kwihorera kubw'igitero bagabweho cyatwaye abakomando babo cyangwa se komanda wabo wari ushinzwe iperereza turibaza aha batewe cyangwa batangije cya gikorwa ikindi ni uko Sadc kugeza ubu icyo twabwira abantu iramutse ije gutanga umusada ikaba idashobora gufungura umupaka wa Bunagana kuko n'umupaka leta ya Congo ikeneye na Goma ibaye itabasha kuwukingura abantu twasigara twibaza koko abantu batabasha gukingura uyu mupaka umusanzu waje gutanga urafatika ariko ibyo byose turaza kubirebera hamwe mu kiganiro cyacu kezo mu gitondo turarikira abantu kuguma bari hafi
nawe udufashe ukurikirana amakuru ube uri hafi cyane kugira ngo uko iyi mirwano isaha iri burangire cyangwa n'ibikomeza ikazageza ejo uzahatubere mu gihe twe twaba tukiri Kigali tutarabasha kuhagera ngo tubashe kugufasha gukurikirana aya makuru. Ego rwose niko bimeze ngira ngo turaza kuba tuhari mu gitondo. Hanyuma Scovi wangira ngo urimo uragana ku musozo hari ariko hari n'abatubwiye yuko urusaku se cyangwa nari nabitangiriyeho impungenge mu gitondo cya kare mu masaa mbiri abaturiye umupaka munini uyu wa Grand Barrier naho Igoma mu bice byegereye Goma humvikanye urusaku ruke rw'imbunda. Ubwo rero naho ni ukumenya ngo ese none urwo rusaku rwa riturutse kuki, ubona ko ni bisa nk'aho uyu munsi ahubwo impande zombi aba bakomeje kugenda barwana basa nk'aho bongeye kuba barwana hafi uyu munsi wose nyuma y'igihe gitoya Sekedi perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo arahiriye kuyobora iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, ubona ko hari impungenge nyinshi ko iyi ntambara ishobora kubuka kandi noneho ikubura mu buryo budasanzwe warubikomojeho. Hari izi ngabo za Sadc zamaze kuba abanyekongo benshi bazitegerejeho byinshi ngo zigomba kubafasha, hanyuma noneho hakiyongeraho ngira ngo wanabonye ifoto ya perezida Evariste Ndayishimiye mu irahira rya Felegisi Antoine Tshisekedi Tshilombo asuhuzanya na Seninga, uyu ni umuyobozi w'umutwe wa Nyatura wiyumviye muri Wazalendo. Ngira ngo wabashe no kuba ubona amagambo ya Evariste Ndayishimiye yunga mu rya Felegisi Tshisekedi avuga ko biteguye kuba bafatikanya mu kubohora cyangwa se mu gukuraho ubutegetsi mu Rwanda. Ngira ngo amagambo akoresheje ni amagambo akomeye, ubona ko hari ugutera no kwikirizanya hagati ya perezida bombi, ndavuga perezida w'u Burundi ndetse na perezida Antoine Tshisekedi. Ngira ngo ibi ngibi byose biragaragaza yuko hari ugushyira imbaraga ndetse no gushaka uburyo barwana na M23, ariko noneho bo bakabibona nko mu isura yuko bashaka no guhangana n'u Rwanda. Ibi rero bikaza bikomeza impungenge y'iby'intambara ishobora kuba yatera ndetse yakonona kurushaho. Ibyo uvuga nibyo ejo twese ntekereza ko n'abandi bantu benshi bari babitegereje, ariko by'umwihariko jyewe nk'umunyamakuru nabitegereje kumva icyo nyakubahwa perezida wa Congo Antoine Felix Tshisekedi narahira azavuga. Ntabwo yahinduye imvugo mu buryo bweruye kuko yakomeje kuvuga abaturanyi b'indyarya kugira ngo nyiricyubahiro perezida w'u Burundi agera kuri stade yabereyemo umuhango wo kurahira ejo muri Congo. Abanyamakuru ba televiziyo ngira ngo na MC bavuze uyu mugabo imyato perezida w'igihangange wabafashije mu kugarura amahoro mu karere, ubwo ni mu burasirazuba kuko yabahaye abasirikare birumvikana agiye no kuboherereza mu imbonerakure zivange na Wazalendo, ubwo barivanga n'interahamwe zavuye i Kigali mu Rwanda. Ni imirwano ariko cyane cyane ibyo byose ibyo ndeba ndimo ndareba iyi ntambara ikwiye ishobora kutanarangira vuba ariko ishobora no gukomera kubera abampatsi ibihugu n'abandi bategetsi ku isi muri rusange basa nk'aho bafite telekomande y'ibibera mu burasirazuba bwa Congo. Ariko icyo twashaka kubwira abantu muri uyu mwanya, ibyo wenda tuzabisubira ejo tubisesengura mu biganiro byacu, twagira ngo tubwire abantu ko mu misozi iri hejuru ya Goma mu birometero bitagera kuri 20 hari imirwano irimo kuba, kandi noneho ubu ngubu rwose turi kuvugana urusaku rw'imbunda ngira ngo ubungubu turi ku gicamunsi bashyira ku masamo ya ngutse hafi aho urusaku rw'imbunda ruracyumvikana hafi ya za Kabuhanga Bugesha na Busasamana. Ubwo nk'uko wari ubivuze ubwo mu gitondo nyirizina turaba dukomeza kumenya ese byagenze gute, ruracyakomeje. Ubwo turaza kuba tuhari kugira ngo tumenye ni igiki cyaraye, kuko ijoro uko byagenda kose dufite byinshi biraza kuba ari ariko nawe ahura musaka n'umvikana aho ndi amasasu turi kuyumva ahangaha rwose za hafi ya Kabuhanga, kuko nanjye nakomeje kugenda negera umupaka amasasu ari kumvikana y'imbunda nini n'iziremereye
izi za mizinga abaturage akunze kuzita ngo ni mizinga kirimo turazumva zivugira hafi rwose hakujya aha ubona ko iyi ntambara isa nkaho noneho yongeye kubura kandi urumva ko ari amasasu atari gushogora kandi amaze igihe kinini uko guhera mu masaha cyenda n'igice twakomeje kugenda twumva urusaku rwayo ari na kubona ko harimo kuba guhangana gukomeye cyane bakomeje kurwana hagati ya M23 ndetse nabo bari ku ruhande rwa Fardc ngira ngo Scovia Fardc ifite abantu se cyangwa ifite kuru y'abantu benshi bayifasha ngira ngo hari ubwo kijya tujya kubarondora iminota ikaba mike cyangwa igihe kikaba gitoya ngira ngo watangire ku ingabo za Sadc hari ingabo z'u Burundi hari iyo mitwe yumviye muri Wazalendo iyo mitwe irimo ya Mayimayi Nyatura ni benshi cyane M23 ikomeje guhangana nabo ku iyi misozi ya Kanyamahoro ku Mbogo ndetse na za Kibumba intambara iracyakomeje urusaku hano ngo uracyumvira reka wenda tukureke kugira ngo bikurikirane hanyuma ubwo mu gitondo turagakomeza kubwira abantu habaye hari igihindutse twababwira turagushimiye nanjye ndabashimiye abantu niba sindi niba badukurikiye bakuzi cyangwa bakongera ukabibwira kugira ngo we kujya wivuga buri munsi bazagira aho bakumenyera nibyo nitwa Mahirwe Elade nkaba nkorera mama ba Gasabo iruba mu burengerazuba akaba ngenda nkurikirana umunsi ku munsi amakuru cyane cyane muri bino bice by'iburengerazuba arakoze cyane rero reka tugushimire Rabi namwe mwavanye natwe tubashimire bari uburyo bwo kubaha amakuru arimo kuba muri uyu mugoroba kugira ngo ezo tuzakomeza ariko nanone nimurare mutamenye ibirimo kuba ndabashimiye rero ikana ngushimire nshimire na mugenzi wacu Theo wadufashije kugira ngo ikiganiro kibagire